Itara ryiza, shema ry'umuryango, ni wowe mbaraga zacu rwose, ganza ingeri zose tukwibonamo, dushigikiye intumbero yawe nziza. Waje mu gihe twari tugukeneye, duhuze imbaraga duhinduka umuntu umwe. Intego yawe nziza ntukayihushe. Itara ryiza, shema ry'umuryango, ni wowe mbaraga zacu rwose, ganza ingeri zose tukwibonamo, dushigikiye intumbero yawe nziza. Waje mu gihe twari tugukeneye, duhuze imbaraga duhinduka umuntu umwe. Intego yawe nziza ntukayihushe. Agaciro kawe kaguke kandi kagere hose. Itara waziye igihe uturinda gusitara, wahindutse inyenyeri tumurikira ahantu hose. Komeza waguke uteze imbere abawe. Agaciro kawe kaguke kandi kagere hose. Itara waziye igihe uturinda gusitara, wahindutse inyenyeri tumurikira ahantu hose. Komeza waguke uteze imbere abawe. Ubuyobozi bwawe bwiza ntibujegajega, buhora buri maso bureba iterambere. Umusanzu wacu ni ugushigikirana, intambwe nziza twateye ntigahagarare. Twese tumeze nk'abitsamuriye hamwe, ntiduteze namba kuzasubira inyuma. Itara murika ku manywa na nijoro. Ubuyobozi bwawe bwiza ntibujegajega, buhora buri maso bureba iterambere. Umusanzu wacu ni ugushigikirana, intambwe nziza twateye ntigahagarare. Twese tumeze nk'abitsamuriye hamwe, ntiduteze namba kuzasubira inyuma. Itara murika ku manywa na nijoro. Agaciro kawe kaguke kandi kagere hose. Itara waziye igihe uturinda gusitara, wahindutse inyenyeri tumurikira ahantu hose. Komeza waguke uteze imbere abawe. Agaciro kawe kaguke kandi kagere hose. Itara waziye igihe uturinda gusitara, wahindutse inyenyeri tumurikira ahantu hose. Komeza waguke uteze imbere abawe. Shinga imizi ikomera itara rwose, ufite amaboko, komeza umenyekane by'ukuri, kuko ufite icyerekezo. Warakoze kubaho, ni wowe mbaraga dukeneye. Shinga imizi ikomera itara rwose, ufite amaboko, komeza umenyekane by'ukuri, kuko ufite icyerekezo. Warakoze kubaho, ni wowe mbaraga dukeneye.